Yeah, so hello guys, noneho aba bantu bansabye uko uko nabereka uko bakora video zo guteranya video, hanyuma bakabasha gutwika kuri TikTok. Ubu ngubu naje noneho, dore naje ubu iyi app y'i CapCut irabikora, ugateranya video yawe niba umusitari ugatwika hamwe n'iyi InShot. Njya kenshi cyane nkunda kwikoreshereza InShot. InShot rero, kugira ngo nkwereke uburyo wateranya video yawe n'iy'umusitari hanyuma hagashya, ukayibona ko hahiye. Twagiye. Ubwo rero uraza ugafungura InShot yawe, ngiyi InShot, bahita bakuzana hano muri projet zawe nyine, ugahita uza hano ukareba icyumba ufiteho video. Nge icyumba ufiteho video ngifiteho hano kuri Instagram. Instagram niho mfite video nyinshi. So ubwo ngubwo video ngiye gukora ni iyihera? Video ngiye gukora, ndakora iyande se? Reka nkore iya Super Manager. Uhita uyikandamo gutya. Iyo ni iya Super Manager. Reka mpite nkanda kuri kavi. Noneho kugira ngo video ize imeze neza ari iya TikTok, nk'ubu hano ni muri YouTube, urabona iza yikase. Dore iyo ushaka iyo kuri YouTube ni aha, iyo kuri TikTok ni ahangaha. Hanyuma ya video, oya, hari hajemo itariyo. Reka nsubireyo n'ubundi nkore, nzane video ya nyayo. Iyi ngiyi yaje ni itariyo, so mpita nsubirayo nkagenda. Reka mfate iyi afata ku mavuta, mpite nkora kuri V. Urabona yaje ngiyi. Reka mbanze nanone nkuremo iyi ngiyi. Iyi ngiyi ndakeka ni ya yindi ya Super Manager nayo navuze, nayo ijemo, ariko reka wa mugani twikorere iya Super Manager. Super Manager niyo nziza. So reka mpite nza hano kuri TikTok, dore n'ubundi ngaha nkongera ngakanda kuri kavi, mpita nkanda hano hakajyamo kariya kaboro k'umweru, nkahita nzoominga noneho ya video neza nkayibona neza. Super Manager barimo wenyine. Noneho reka nkuremo kano ka logo ka InShot. Iyo maze kugakuramo neza, ewana, urakarindira kakavamo gutyo. Iyo kavuyemo nta n'umuntu wamenya app wakoresheje iyo ariyo. Twagiye. Mbona ko nibura ari na muzima, ari fit, apana nka wa wundi ugwanuka hejuru y'inzu akagenda akagwa ukagira ngo ni ihene baciye amaguru. Muramubonye wa munyamakuru mugenzi wanyu? Yakoze iki? Biriya ni ibiki? Yaramanutse aragenda agwa yize. Aha, ahantu dushaka gukora heza nyine, hahandi abantu baba bakunda niho dushaka. Ukagira ngo ni ihene baciye amaguru. Muramubonye wa munyamakuru mugenzi wanyu? Ukagira ngo ni ihene baciye amaguru. Ugwanuka hejuru y'inzu akagenda akagwa ukagira ngo ni ihene baciye amaguru. Kariya nkakatiye ahangaha kuri ntuza kuri script, mpite nza nkore deleting, kavuyemo. Muramubonye wa munyamakuru mugenzi wanyu? Yakoze iki? Aha, ikintu ngomba gukora ni iki? Ubu imaze projet imaze kugeramo, reka nkupe noneho nze nshootinge video. Aha. Ubwo duhita tujya muri ya projet yacu, tukazana kuri kano kaboro ko guteranya video, ugahita ujya he? Kuri ahangaha, kugira ngo ubone za video zawe. Ngizi hano. Super Manager, tubarira inkuru, ubundi ibintu bimeze biti? Muramubonye wa munyamakuru? Super Manager, ahangaha ukabura agakase kugira ngo hajyemo aho ushaka gusa. Super Manager, tubarira inkuru, ubundi ibintu bimeze biti? N'ahangaha ugahita ukata hakajyamo ako ushaka. Muramubonye wa munyamakuru mugenzi wanyu? Yakoze iki? Mubonye wa munyamakuru mugenzi wanyu? Munyamakuru mugenzi wanyu? Ugahita ukata nawe. Yakoze iki? Biriya ni ibiki? Mugenzi wanyu? Yakoze iki? Kugira ngo byumvikane yuko ari wowe uri kumubaza. Reka noneho nze. Ubwo ndimo ndakwereka uburyo uzikora video nawe ugatwika. Hariya aho itangira nkaba nakuyemo. Super Manager yakoze iki? Byagenze bite? Wabonye nkaba makuyemo. Ni ibiki? Yaramanutse, aragenda agwa yizinze atya. Niyo ako ngako kaba kabaye. Kadutangire twumve. Super Manager, tubarire inkuru, ubundi ibintu bimeze biti? Muramubonye wa munyamakuru mugenzi wanyu. Super Manager yakoze iki? Byagenze bite? Ni ibiki? Yaramanutse, aragenda agwa yizinze atya. Urumva ni ibintu bya danger. Ubwo ikintu mpita nkora, mpita nza hano, nkahita ngira gutya, nkahita mfata boro yanjye yo guseka, boro yanjye yo guseka. Reka nshyiremo iya Super Manager ya Kanyombya. Nta iwacu, nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Urabona. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu? Nari ngakatiyemo hano, ariko kubera ko mbonye n'agashaka hano, mise ngira gutya karongera karagaruka. Yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Ubwo urumva rero mpita nza gutya nkakazuminga kwa kundi naberetse. Kugira ngo Wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Ni ibyo ngibyo biba bibaye, hanyuma ugahita Super Manager, tubarire inkuru, ubundi ibintu bimeze biti? Muramubonye wa munyamakuru mugenzi wanyu. Super Manager yakoze iki? Byagenze bite? Ni ibiki? Yaramanutse, aragenda agwa yizinze atya. Nta iwacu, nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Ugahita wegisipotinga. Noneho sasa ukegisipotinga mu 1080 kugira ngo kaze gasa neza. Dore ngako, iyo urangije ugira gutya ugahita ukupa, ukava muri nuza yawe, muri application yawe, ugahita uzamo hano ukareba umushinga wawe aho ugeze. Si nguyu? Nguyu hano. Manager, tubarire inkuru, ubundi ibintu bimeze biti? Super Manager, tubarire inkuru, ubundi ibintu bimeze biti? Muramubonye wa munyamakuru mugenzi wanyu. Super Manager yakoze iki? Byagenze bite? Ni ibiki? Yaramanutse, aragenda agwa yizinze atya. Nta iwacu, nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? So guys, rero umushinga ni uwo, projet ni iyo ngiyo. Niwumva hari ikindi kibazo ugize ushaka gusobanukirwa, ugomba kunyandikira muri comment, nkahita nkwereka uburyo step by step ugomba kuzikorera video nawe ugatwika, ibintu biryoha bisangiwe.